mfate umwanya bashimire mu izina rya Youth Volunteers bose bo mu mujyi wa Kigali. Tumaze kugira Youth Volunteers barenga 2021 mu mujyi wa Kigali hose mu turere uko ari dutatu. Aha tukaba turi kumwe n'abayobozi b'uturere cyangwa ba coordinators b'uturere muri Youth Volunteers kuri site zose nk'uko mwabiduhayemo inshingano, ahahurira abantu benshi mu magare, mu masoko, ndetse na kuma arebisi cyangwa aho bisi zihagarara zifata abantu. Abo bose rero nyakwa meya bamaze amezi 2 kuva ku itariki 4 z'ukwezi kwa 4 turi muri gahunda yo gufasha abanyarwanda kubahiriza amabwiriza ya kurwanya icyorezo cya coronavirus. Aba kandi hakaba harimo bahagarariye urubyiruko rurenga 10,000 rwakoze muri gahunda ya food distribution. Muri food packaging twari dufitemo urubyiruko rurenga 3,300, ariko nk'uko mwabiduhayemo inshingano twari dufite n'urubyiruko rugeza ibiribwa igihugu cyari cyageneye abaturage aho batuye, gahunda ya house to house. Bose hamwe bararenga 10,000, ngira ngo mukanya SG ari wereka imibare neza ya buri karere. Bose rero no rubyiruko rwahisemo gutanga imbaraga zayo nk'umusanzu wubaka igihugu, nta gihembo na kimwe bagamije, ahubwo icyo bagamije ari iterambere ry'igihugu, ari ukubona u Rwanda ruba rwiza kurenza uko ruri ubu ngubu ndetse nuko twarusanze. Kundi igihugu ni ihame kandi dukomeyeho. Murakoze cyane. Birashimisha bagiye kuba interactinga namwe. National Coordinator wa Volunteer, SG, aba coordinators ku turere dutandukanye, namwe team leaders. Hashize iminsi twifuza ko twahura na team leaders cyangwa se coordinators, uko bigaragara ko tutashobora guhura n'abandi bose urubyiruko 21 dufite mu mujyi by'urubyiruko. Naratekereza ko 2021 bishobora kuba muri iyi minsi bimaze kwiyongera. Ibikorwa mwakoze byatumye n'urundi rubyiruko rutari wakabaye uko tubyifuza rubaza, mujya mubibona kuri WhatsApp, nanjye baranyandikira cyangwa kuri Twitter bambwira bati how can I join Youth Volunteers, and of course I can even easily refer to one of you kugira ngo nabo baza bahure nawe. So tumaze n'imisi dushaka guhura namwe ariko ubutumwa cyangwa se ibiganiro tugirana, I'm very sure ko tuza no kubigeza kuri bagenzi bacu. Nta kindi cyambere byari kugira ngo tubashimire. Hari ikintu cyambere numva twese twemeranyaho nuko Youth Volunteers aho muri mubera ijisho ubuyobozi, you alert aho mubonye ikibazo, but most importantly ni awareness and education, aho mugenda mukangurira abantu kubahiriza ibi n'ibi. Mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi mukurikiye gahunda za BTN TV. Nsuhuze mwebwe mwese mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu, abadukurikiye mumaze kugera mu mago yanyu, uko ndabizi neza ko hari abakoze akazi k'umugoroba mukavuga muti natwe noneho reka turebe ibiramutse biri kuvugwa. Turaje rero kugira ngo tubane namwe mu kiganiro BTN Morning Live. Iyi ni BTN TV mukurikiye. Ni umwanya tuje kugira ngo turebere hamwe byinshi bitandukanye, ariko nkuko mubibona kuri screen zanyu turaza kuganira cyane by'umwihariko ku rubyiruko rw'abakorera bushake cyangwa se Youth Volunteers. Turaza kurebera hamwe ese uru rubyiruko cyangwa se uyu muryango, ntabwo mbizi neza niba turi buze kubyita umuryango niba ari ihuriro, ariko turi kumwe n'abari buze kudufasha kubisobanukirwa neza by'umwihariko ku buryo burambuye. Turaza kurebera hamwe Youth Volunteers yatangiye ryari,
yaje kugira ngo ikemure ibihe bibazo, yaje ifite izihe ntego, ese ifite ikihe cyerekezo, muri make kugira ngo tuze kurushaho gusobanukirwa. Ndabizi neza yuko namwe aho muri hirya no hino mukeneye kumenya byinshi birambuye. Hari abayimenye gusa kubera bino bihe bya COVID-19 mbere batari bazi ko yariho, ariko yari hari. Turaza no kurebera hamwe noneho mbere y'ino COVID-19 Youth Volunteers ko yari hari yakoraga gute. Ndi Ibarushimuwe bihoye iki Keve Christian, shimire bagenzi banjye mwabanye Latifa ndetse na Liliane mu isaha yacu ya mbere. Ntabwo ndi njyenyine rero muri studio, ndi kumwe n'umutumirwa ni Eric Bayisenge, akaba ari umunyamabanga mukuru wa Youth Volunteers cyangwa se secrétaire général mu ndimi z'amahanga, aho ni mu Gifaransa, mu Cyongereza ni General Secretary, mu magambo ye ni SG. Bayisenge, murakaza neza kuri BTN TV. Murakoze cyane. Aka kavura iwanyu hakurya i Kigali muri kukabona? Karahari rwose. Urabona ko mujyi utangiye guhehera, bwa bushyuhe bwatangiye kugabanuka. Ubanza Youth Volunteers ntabwo byoroshye, twajyaga tuvuga tuti iri zuba birirwaho, noneho kuri ubu ngubu haje ivura. Ubanza ari ibihe bitoroshye ariko mugomba guhangana nabyo nta kundi. Buriya ubundi barajya bavuga ngo haba kuzuba ahantu mu mvura niho bigaragarira koko gukunda igihugu. Rero ntekereza ko nta kidasanzwe kigiye kuza, cyane ko byagaragaye ko n'izuba baryihanganiye, n'imvura nta gitangaza rero ko itazabakanga. Ngaho nguko rero nshuti bakunzi mudukurikiye, ni Eric Bayisenge tugiye kubana muri kino kiganiro, aho ari buze kudufasha kuza gusobanukirwa byinshi birambuye kuri Youth Volunteers muri rusange. Turaza kurebera hamwe urugendo rwa Youth Volunteers, yatangiye ryari, maze igihe kingana iki, mbese uru rubyiruko tubona rw'abakorerabushake muri uno muryango bahuriramo ni biki bagenderaho, n'iki kibahuza, ese ibanga ryabo mu gutuma badacogora kuri ino mirimo basanzwe bakora ni irihe? Bayisenge rero ari buze kuza kudufasha gusobanukirwa byinshi birushijeho. Bayisenge, ndagira ngo wenda dutangire tudatinze, duhere kuri iyi Youth Volunteers. Uraza gutangira udufasha kugira ngo tuze gusobanukirwa niki yatangiye ryari, ni izihe ntego mwari mufite cyangwa se icyerekezo mufite kuri ubu ngubu niki, kuko ntabwo mwigeze mubitezukaho uko mwatangiye, intego mwari mufite n'ubundi zo mukigenderaho. Ndagira ngo dusobanukirwe muri make Youth Volunteers. Murakoze cyane Keve. Youth Volunteers cyangwa se urubyiruko rw'abakorerabushake ni ihuriro ry'urubyiruko rwishyize hamwe, ni urubyiruko rw'Abanyarwanda bari mu kigero cy'imyaka y'urubyiruko, ariko kenshi hari igihe birenga iyo myaka, kubera ko igikomeye muri iki gihugu ni ubukorerabushake, cyane ko tuzi aho ubukorerabushake bwagejeje iki gihugu, cyane cyane mu iterambere ryacyo. Hariho n'ababa batakiri urubyiruko ariko bafasha mu kuyobora cyangwa se mu gutuma urwo rubyiruko rutozwa indangagaciro z'ubutore, z'ubwitange, kubera wenda ibyo babarusha, ibyo experience zitandukanye baba babarusha. Rero ni ihuriro rimaze imyaka igera ubu ngubu mu myaka 7, ryatangiye mu mwaka wa 2013, ritangizwa n'urubyiruko n'ubundi rwari rurangije kaminuza n'abari bakiri muri za kaminuza zitandukanye zo muri iki gihugu. Tangira rwa rubyiruko rukeya, tangizwa mu mujyi wa Kigali, ariko ubu ni ihuriro rimaze kugera rifite abanyamuryango hafi ya hose mu gihugu hose. Ubwo rero ni rikora ibikorwa bitandukanye, nashyira nko mu byiciro nka 3 cyangwa 4. Ubundi hari ubukangurambaga, cyane ko aribwo bukomeye, buriya guhindura imitekerereze, imyumvire ni ikintu cya mbere, ni ikintu cy'ibanze, kuko iyo umuntu yamaze kugira imitekerereze mizima n'imyumvire mizima, n'imikorere burya iba myiza. Icya kabiri navuga ni ibikorwa by'amaboko bihindura noneho imibereho y'umuturage, y'umunyarwanda. Ibyo bikorwa tubisangamo ibyiciro byinshi, harimo ibikorwa n'ubundi byo
guhangana na ya mibereho, gutuma umunyarwanda abaho neza, harimo nko kubakira amazu, harimo kurwanya umwanda bijyana no kubaka ubwiherero, tusangamo nko kurwanya imirire mibi, harimo nko kubaka imirima y'igikoni. Urabizi ko umurima w'imboga wagaragaye nka kimwe mu ushobora kurwanya imirire mibi. Harimo ya suku n'isukura n'ubundi dusangamo nko gukurungira amazu kugira ngo cya kibazo cy'amavunja n'iki bigabanuke. Ibikorwa by'imiganda itandukanye, guharura imihanda igihe habaye inkangu z'imihanda, urubyiruko rw'abakorerabushake bafatiye ya mbere kujya gusibura mu muhanda, n'ibindi byinshi. Rero ikindi buriya mu izina ryacu harimo ubundi twitwa Rwanda Youth Volunteers in Community Policing. Iyo community policing rero ni ubufatanye dufitanye na polisi y'igihugu cyacu mu kwicungira umutekano. Murabizi ko na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yarabivuze ko polisi y'ubwayo ntacyo yageraho idafatanije n'abaturage. Rero nk'urubyiruko rw'abakorerabushake natwe twafashe iya mbere mu kugira uruhare mu iterambere ry'umutekano w'igihugu cyacu, aho buri rubyiruko aho tuye mu kagari, mu mudugudu atuyemo, buri kintu cya mbere cy'ibanze amakuru ahera kuko polisi ntabwo yagera hose, ariko twe turahari kuba watanga amakuru, ukatungira agatoki inzego z'umutekano abari gukora ibitari ngombwa, hanyuma bakabagira inama. Nacyo ni ikintu cy'ibanze. Ubwo rero icyo gisata cyo gukumira ibyaha nacyo tukigeramo. Hanyuma ubundi urebye ibyo ngibyo nibyo by'ingenzi urwo rubyiruko rukora. Birumvikana ni imirimo myinshi igiye itandukanye. Warugize uti yagiyeho ishinzwe n'abanyeshuri bari barangije kaminuza, by'umwihariko itangirira hano mu mujyi wa Kigali. Iyo abantu bishyize hamwe nk'uko nguko, baba bafite intego runaka bagamije, icyo twita wenda mu ndimi z'amahanga hari mission, bakavuga bati twebwe tugamije gukora iki ngiki, kandi intumbero yacu ni iyi ngiyi. Youth Volunteers itangira, ni ikihe mwari mugamije? Ni ibihe bibazo by'umwihariko mwavugaga muti turayitangiye, tuzibanda kuri ibi ngibi cyane mu rwego rwo kugira ngo umuryango nyarwanda urusheho kugira ubuzima bwiza n'umutekano? Ubundi ngira ngo nta nubwo nari nakivuzeho, cyane ko ni ibiri n'amahire turimo turasatira iyo tariki nenda kuvuga. Ubundi Youth Volunteers yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu 2013. Ngira ngo umunsi uyifite ikisobanuye ku gihugu nk'u Rwanda, ni umunsi wo gukunda igihugu. Rero ubundi intego ya mbere ya Youth Volunteers no gushishikariza urubyiruko ariko n'abanyarwanda muri rusange gukunda igihugu no kucyitangira. Kuko byaragaragaye ko ubwitange nari nabivuze ni inkingi ikomeye ku iterambere. Rero uko gukunda igihugu bijyana n'ibikorwa. Ibyo bikorwa rero intego yacu ni ugutuma u Rwanda rutera imbere, ariko binyuze mu bikorwa by'ubwitange. Iyo tuvuga ni umuco dukomora ku babyeyi bacu, kuri bakuru bacu, bashiki bacu bitangiye igihugu, babohoye u Rwanda, kandi nabo babikoze bakiri urubyiruko. Rero byatweretse ko natwe aho turi, aho twicaye, hari icyo dushobora gukora. Nubwo aka kanya iyo tuza kuba dufite imyaka wenda yo kuba twajya ku rugamba kirya gihe, bamwe muri twe ntashidikanya ko bari kujyayo, ariko se kuba bitarashobotse, twe noneho ayo mahoro ko yabonetse, ubu rugamba turiho n'urw'iterambere. Ese ni ngombwa ko leta ishobora kujya gutanga wenda miliyoni zo gukora uriya muhanda nahoze mvuga waguwemo n'inkangu, kandi urubyiruko nk'amaboko y'igihugu tujya tunavuga ko yubaka, kandi koko arubaka kandi vuba, kubera iki tutabikora ahubwo ayo mafaranga akaba yagira ibindi bikorwa ajyamo. Rero muri rusange naho ngaho tuza, naho ngaho tuvuga ngo twebwe reka tugire ibyo dukora. Hanyuma niba twubatse nk'inzu, leta kuki tutazamura inzu, ko tuzi kubumba amatafari, ko dufitemo abize ubwubatsi, twe tukaba bayede, abize ubwubatsi bakaba bafundi, inzu tukayizamura, hanyuma wenda hagasigara ikibazo cyo kuvuga ngo amabati yabuze, noneho ya mafaranga akaza agura amabati wenda n'inzugi, aho kugira ngo bahere kuri fondasiyo kandi twe duhari nk'amaboko. Rero ni icyo ngicyo. Ikindi nacyo ni ugutuma none u Rwanda rugira umutekano, ariko binyuze mu bufatanye n'abaturage. Nabivuzeho community policing. Rero umuturage buri yagize uruhare mu mutekano. Byaragaragaye ku bihugu bimwe na bimwe ko
ubufatanye n'umuturage bituma umutekano ugenda neza, agenda ubibona. Polisi y'igihugu kenshi avuga ku bufatanye n'abaturage byagenze gutya. Rero rura ruhare rw'umuturage mu rubyiruko cyane cyane ni ikintu natwe dushyira imbere. Urebye rero izo nizo zari intego nyamukuru zatumye Youth Volunteers twiyemeza kuvuga ngo reka twishyire hamwe nk'urubyiruko tugira icyo dukora bigamije iterambere. Yego, ngira ngo Irene araza kugenda dufasha acishamo n'ayo mashusho dufite. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali ubwo yakiraga uru rubyiruko hano mu mujyi wa Kigali abaruhagarariye muri rusange, yaravuze ati twifuzaga guhura namwe, twifuzaga kuganira namwe kugira ngo tubashimire ku kazi gakomeye murimo kudufasha muri iyi minsi. Atariko kuri WhatsApp nakira ubutumwa bwinshi bw'abantu baba bari kunsaba kugira ngo mbabwire niki bisaba kugira ngo umuntu yinjire, bari kumbaza bati natwe dukeneye kujoininga Youth Volunteers. Ubwo rero wenda reka duhite tujya aho ngaho. Ubusanzwe kugira ngo umuntu aze kuba muri Youth Volunteers bisaba iki? Kuko hari ababonaga ko bambaye iriya jire bakabona hariho ikirango cya polisi y'u Rwanda, bakavuga batanga bashobora kuba ari abapolisi, ari abatojwe wenda muri polisi n'ibindi. Ndagira ngo utubwire muri make kugira ngo mwakire umuntu aze yifatanye namwe abafashe muri ako kazi ka buri munsi k'iterambere ry'igihugu, bisaba iki kugira ngo aze kubana namwe? Murakoze, ngira ngo ni ibintu byoroshye, nta kigoranye rwose. Buriya icyo nabanza gusobanura ni uko ubukorerabushake n'urubyiruko rumva nyine n'amagambo. Urubyiruko rw'abakorerabushake hari kuba urubyiruko, hari no kuba uri umukorerabushake. Kuba urubyiruko byo bigenwa n'imyaka, bigenwa ntabwo ari ibintu hitamo, ahubwo bigenwa n'imyaka no kwitegeko ribiteganya. Ariko kuba umukorerabushake ni amahitamo yawe, ni ikintu hitamo, ni ukwiyemeza, ni ukuvuga yewe mpisemo niba namaraga amasaha 5 nicaye mu rugo, reka mfatemo isaha imwe ngira ikintu nkorera igihugu. Kuri uno munsi reka nigwa mu weekend yanjye njye gusanga abandi dukora umuganda. Urumva ibyo ni amahitamo. Ibyo rero ni nacyo cyambere gikomeye kugira ngo ube umukorerabushake. Ayo mahitamo iyo wamaze kuyagira, iyo wiyumva mu mutima wo gukorera igihugu no kukitangira nta yindi nyungu utegereje, ubwabyo uba wamaze kuba umukorerabushake. Kiba gisigaye ni ukwihuza n'abandi, ni uguhura n'abandi ugatangira noneho gukora za mbaraga zawe uzanye ukazihuza n'iz'abandi, aho kugira ngo ubumbe itafari rimwe ahubwo mukabumba amatafari 10, aho kugira ngo hubake inzu imwe hakaba hakubaka inzu 3 kubera ko wahuye n'abandi. Rero muri Youth Volunteers nta condition z'umwihariko twavuga zijyaho. Nibyo wenda ugomba kuba byuzuye ufite imyaka yemewe y'urubyiruko kuva ku myaka 16 byibuze, ariko tunagira bibaye byiza umuntu aba yararangije secondaire. Hanyuma ariko bitavuze ko n'abandi batagize amahirwe yo kwirangiza kandi bafite iyo myaka tutabakira, turabakira rwose. Ubwo impamvu tuvuga ko warangije secondaire nuko hari n'imyaka burya kenshi bijyana. Rero iyo wamaze kuyitamo dufite inzego zubatse kuva ku rwego rw'igihugu kugera ku rwego rw'utugari, hari naho tumaze bakakugera ku mudugudu. Rero n'abantu bamaze kumenyekana bazwi. Iyo ugiye no ku murenge we n'urwego ruba munsi ya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, uwo ku murenge bari munsi ya executive w'umurenge. Kuba ibaza executive w'umurenge cyangwa kujya ku murenge no wabaza wese muza bikorwa urubyiruko rw'abakorerabushake muri no murenge cyangwa mu kagari, bahita baguhuza nawe, hanyuma akakwandika mugatangira gukorana ibikorwa bisanzwe. Cyakubwira no kugusobanurira amahame ese tugendera kuki, kirazira nizihe, ariko ibyo ni bisanzwe n'ubundi mu muco nyarwanda. Rero nta kidasanzwe, bisaba wa mutima no kumva ko ugomba kwitangira igihugu kandi ukabikora nta nyungu utegereje. Birumvikana yo yari amavuko ndetse n'intego n'icyerekezo cy'i Youth Volunteers yatangiye ku itariki ya mbere y'ukwa 10. Ubwo wenda muri iyi minsi ntabwo ibirori byemewe, wenda twari kuzabona tujya muri stade n'urubyiruko muri rusange tukarutumira. Eric, ndagira ngo utubwire noneho, waruvuze uti yatangiriye mu mujyi wa Kigali, kugeza ubu ngubu Youth Volunteers dufite uturere 30, kuko umujyi wa Kigali buriya nawo nubwo ubarwa wenda nko ku gice cy'intara, ariko iyo urebye mu miyoborere yawo ujya gutera nk'utundi turere. Ndagira ngo noneho utubwire kugeza ubu ngubu
muri ino myaka 7 mumaze kugera he se nta hantu umuntu ashobora kujya youth volunteers ntayibone oya ntaho wajya ngo ntuyibone kubera ko nubwo wenda atari ubangura uramugera hari usanga hari ikimenyetso cyihariye kimuranga ariko ahantu hose nabivuza ko ubu ngubu mu gihugu hose inzego zubatse kuva ku rwego rw'igihugu kugera ku rwego rw'utugari bisobanuye ko ubwo nta kagari na kamwe tudafitemo komite y'urwego rw'abakorerabushake bivuze ngo rero mu gihugu hose mu turere twose imirenge yose utugari twose ushobora kuhasanga abakorerabushake ndetse nigize no kubivuga ko hari turere twishi tumaze no kubaka inzego kugera ku midugudu mu gihe cya vuba ndetse bizaba bimaze kugera ku gihugu hose ku buryo tuzaba dufite inzego zubatse kugera no ku midugudu tukiri aho ngaho noneho kugeza ubu ngubu mumaze kugira abanyamuryango bangahe ubundi ngira ngo ntabwo turamara guhuza imibare neza kubera n'ibi bihe turimo ariko ubundi mbere y'iki cyorezo cya covid twari dufite abanyamuryango babarirwa mu 380 ariko ngira ngo mu byo wari uvuze na nyakubahwa meya w'umujyi yigize kuvuga aho abamwandikira tese byagenda gute mw'iki gihe twakiriye abakorerabushake benshi cyane bashakaga kuba bo ubu rero ngira ngo mu gihe kitari cya kera tuzaba dufite imibare nyayo noneho tuvuga ngo abantu urubyiruko rw'abakorerabushake mu gihugu hose bangana gutyo kuko nta munsi wira tutakiriye abantu bifuza kuba bo kandi ubona ko bari kugenda rwose biyongera umunsi ku munsi ariko ubu tubari 380 kuko nibyo tuzi yego ndagira ngo ku buhanga bw'ibyuma Irene yadufashe noneho turebe gato iyi nkuru mugenzi wacu Celestin Ntawirusha amaboko yakoze mu ntara y'Amajyepfo turagaruka noneho turebera hamwe noneho muri rusange kuri kino kibazo runo rubyiruko bamwe bagaragaje mutubwirwa twamaze kugera noneho mu mbogamizi youth volunteers mwahuye nazo nizo mukiri guhura nazo nuko mubyitwaramo kugira ngo muzikemure reka turebe gato iyi nkuru turagaruka mu kanya gato cyane urubyiruko rw'abakorerabushake bazwi nka youth volunteers bo mu karere ka Huye by'umwihariko mu murenge wa Huye hazwi nko mu Gahenerezo baravuga ko ngo nubwo bakora umurimo w'ubwitange ariko nanone ngo hari uburenganzira bwabo babona ko batabona barifuza ko ngo bakagombye kuzajya bahabwa agaciro ndetse bakanitabwaho ibi babitangaje mu gihe ngo hari abantu bakuru usanga babasusugura cyane cyane ngo bakaba banafite impungenge z'uko ngo bashobora kuba bahura n'umusinzi akaba yamukubita icupa bamukangurira kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 arawubwira akakubwira nabi ngo kangurire ngo ngurira agapfukamunwa harubwira yagera imbere akongera akakamanura duhura n'imbogamizi nyinshi cyane mu muhanda hakabamo ikibazo cy'uko abanyamaguru tubabwira uti mwambare ubupfukamunwa bitewe n'uko abona akurusha ibigango n'imbaraga akagusuzugura akagutuka cyane akagusuzugura murenge hari habonetse amajire make ni ukuvuga ngo hari akagari ka Sovu nibo badutije amajire 2 ushobora nko kubwira nk'umusinzi atambura agapfukamunwa agaterura ibihara akari gukubita kwivuza nyine urumva nitwe twabyishakamo nka buriya nyine mwadukorera ubuvugizi kuko umuntu yirirwa ahangaha hari bamwe bakodesha kwezi yo gushize nyine urumva kwishyura inzu biba bigoye ni ukudukorera ubuvugizi iyo basanze hano mu muhanda kandi umwe wenyine ne twasanze yambaye ijire abandi bavuga ko ntayo bafite ndetse bakavuga ko niyi bafite ngo ari amajire 2 gusa ngo batiye bagenzi babo ibi bakavuga ko ngo abantu bamwe batabasobanukirwa bityo ngo ntibabaha agaciro bakongeraho ko ngo kuba bahagarara amasaha menshi kuva mu gitondo saa moya kugera ku mugoroba mu masaha saa 11 ngo nta n'amazi baba babonye ngo bakoze mu kanwa nyamara bo ngo bumva mu bindi bice bitandukanye za Kigali n'ahandi ngo hari icyo baba bagenerwa urabona umuntu ahura n'inyota ahura n'inzara n'ibindi byinshi cyane amazi mubona cyangwa ikindi kibanza urebye kubona amazi kwacu nitwe tuyibonaho nyine udafite ukuri urabyakira uko umunsi wose gusa tukagira guhera saa 6 kugera saa 8 tujya kuruhuka tukagaruka mu mirimo n'ubundi ngi cyifuzo nari mfite ku bwanjye numvaga ko badufasha kubona nayo mazi byaba biduhagije cyifuzo dufite nkatwa volontaire nyine
tuba dukangurira abantu kwambara agapfukamunwa birinda coronavirus kugira ngo iki cyorezo cyatwugarije turebe ukuntu twagihashya kigerageze gucika. Ariko nyine ni ukudukorera ubuvugizi nk'ubu guhera mu gitondo kugeza saa 11 umuntu akeneye kunywa amazi n'ibindi nka buriya nyine mwadukorera ubuvugizi kuko umuntu yirirwa ahangaha hari bamwe bakodesha kwezi yo gushize nyine urumva kwishyura inzu biba bigoye. Ni ukudukorera ubuvugizi. Amajire batubwiye ko ari hafi kuboneka ariko mu mbogamizi dufite amajire ntabwo tuyafite kandi ubona bigaragara nabi mu muhanda. Nyuma yo kumva ibibazo byose kuba nta mazi nta bikoresho bagira n'ibindi ndetse no gusuzugurwa, twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwabo ku rwego rw'igihugu bubivugaho. Bwana Murenzi Abdara ni umuyobozi w'urubyiruko rw'abakorerabushake ku rwego rw'igihugu, yadutangarije ko ngo abakorerabushake bose b'urubyiruko bafite ibikoresho ndetse ngo buri wese abona n'agahimbazamusyi, ariko ngo iki kibazo kivugwa Huye niba ariko kimeze ibi ngo babikurikirana ku buryo bw'umwihariko. Kugira ngo ni amakuru abantu bakurikirana kuko nk'uko mwabibonye mu mujyi wa Kigali no mu gihugu hose niko bimeze. Aba youth volunteers bose bari mu nshingano bafite amajire, bafite bahabwa ibikoresho byose. So ubwo rero biramutse muri Huye atari ko bimeze abantu bakurikirana bakamenya impamvu, ariko youth volunteers bose bari mu nshingano bafite ibyangombwa bituma bakora akazi neza kandi bakora amasaha mu mashifti. Ubwo wenda ushobora gusanga nk'uwo munsi haba hari shift wenda yinjiye mu yindi, ariko ubundi bakora shift yo kuva mu gitondo kugeza saa 7 no kuva saa 7 kugeza nimugoroba. Kuba ngo babura n'amazi yo kunywa ngo hari abandi bagira icyo babona? Ntabwo ari byo rwose, kuko turabizi neza muri Huye buri mwana uri mu nshingano ahabwa amafaranga 1000, ndumva hari amafaranga agenerwa yo kumufasha muri communication, transport ndetse arakoze cyane mugenzi wacu Celestin ntawirusha amaboko kuri ino nkuru yadukoreye. Eric, ubwo tugeze noneho mu mbogamizi n'ibibazo bimwe mushobora kuba wenda muhura nabyo muri kano kazi kanyu n'uburyo mushobora kuba mubyitwaramo kugira ngo bize kubafasha. Ndahera kuri iki ngiki, ubusanzwe nabahe bafatanya bikorwa ba youth volunteers? Murakoze. Buriya abafatanya bikorwa bo ni benshi cyane, ni benshi kuko nigeze kubivuga urubyiruko ni imbaraga. Dufite abafatanya bikorwa benshi, buri wese abashaka gufatanya na youth volunteers kuko ni urubyiruko, ariko by'umwihariko ab'ingenzi bari nk'uko wari ubivuze nigeze no kubikomozaho, ni Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, inzego z'ibanze rwose buriya turanazishimira rwose. Mfata uyu mwanya bashimire cyane, ni abantu baba hafi mu rubyiruko mu buryo bw'ubujyanama kuko ni nabwo bukomeye. Guhera ku rwego rw'igihugu kugeza kuri za nzego n'ubu navuze, ni abantu baba hafi, ni abantu n'icyo bakeneye barabafasha. Ngira ngo n'ibi ngibi turimo runo rugamba turimo, ngira ngo n'ubundi nibo bakomeje kubaba hafi mu byo bakeneye. N'ayo mazi yavugwaga iyo abonetse barayabaha, kandi ibyo byose bikorwa n'inzego z'ibanze. Local government rero turayishimira cyane, ariko abandi noneho ni polisi y'igihugu nayo umunsi ku munsi dukorana. Ngira ngo mwagikomeje no kugenda muyibona, ari amajire baba bambaye, haba hariho ikirango rimwe na rimwe cy'igihugu, noneho hakazaho n'icya polisi nk'abafatanya bikorwa n'ubundi dukorana umunsi ku munsi. Hari abandi benshi, hari za minisiteri zitandukanye, hari ibigo bitandukanye bya leta n'ibyigenga, ibyo byose turakorana umunsi ku munsi, ariko cyane cyane abo ngabo nari mvuze nibo baza kwisonga mu mikoranire. Birumvikana. Noneho iyo muhuye, kuko nahangaha hari uwaciye kuri Facebook page yanjye arabimbaza, bamwita
Ineza Velena yes yavuze ati mutubarize ku kintu kijyanye na transport kubera yuko twebwe hano muri Gicumbi rwose bazadufashe badukorere ubuvugizi nibura bazajye badufasha kuko usanga rimwe na rimwe bayiduha ubundi tugategereza tugaheba ati bibaye byiza badukorera ubuvugizi ubwo uwo yaruwe ari muri Gicumbi hari muri Huye ariko urumva yuko haracyarimo wenda ikibazo runaka muteganya kuza cyangwa se mubikurikirana mute mu rwego rwo kugira ngo kuko hano wenda muri Kigali hari uburyo usanga umurenge ari mutoya ugasanga umwana yakoreye hafi y'iwabo ariko hano wenda mu bice byo mu ntara ushobora gusanga umwana yakoze urugendo rero akarenga umusozi kugira ngo aze kugira ku gasantere ari buze gufashirizaho abantu birumvikana nubwo ari youth volunteers ariko akeneye ubwo buryo buri buze kumufasha kugira ngo ntabwo ari igihembo simbizi wenda niba umuntu yabyita igihembo ukurikije akazi mukoro uko kameze ariko nanone ni byiza yuko habaho kuba yakurikiranwa mu rwego rwo kugira ngo aze koroherezwa mubikora muti murakoze ngira ngo wenda mbanze mu iki kintu buriya coronavirus ukuntu yaje twese turabizi uko yateye isi nuko ni ikintu cyaje gitunguranye buriya iyo bigeze mu buryo bwo gufasha ruriya rubyiruko ngira ngo nta muntu uba utabyifuza nta muntu utareba akazi gakorwa n'icyo waruvuze cy'ubuvugizi rwose ni n'ibintu bitatugora kubera ko abo twakabaye tubibwira ni abantu babyumva cyane kuturusha ariko cya kintu navuze kuba ari iki cyorezo cyaje gidutunguye ni ibintu bitari byariteguwe urabizi ko byahagaritse n'ibintu byinshi business zarahagaze hari ubushobozi inzego z'ibanze navuga babonaga wenda bavanye mu misoro y'izibanze n'andi mafaranga menshi wenda cyangwa se no kuba hari ibikorwa byari byarateganijwe bitahagaze ayo mafaranga rero yo kubafasha rimwe na rimwe ntabwo ari ikintu cyari cyarateguwe niyo mpamvu ushobora gusanga ari aho bigorana ariko muri bwa bufatanye muri rwa rukundo n'ubundi murabizi dufite igihugu gikunda urubyiruko guhera kuri nyakubahwa perezida wa repubulika baragerageza mu bushobozi buke buhari bagashaka igisubizo cy'ibyo bibazo bihari birashoboka ko hari aho wenda bavuga ati hari ukwezi gushize cyangwa amezi abiri ayo mazi tutayabona nibyo ariko nababwira ngo kwihangana undi munota nicyo cy'ingenzi nicyo gikwiriye kuturanga rwose ntekereza ko buri akarere ntabwo kaba kicaye abayobozi ntabwo baba bicaye bagakomeza gushakisha ejo cyangwa ejo bundi hari icyizere tuba dufite kandi niyo tuvugana nabo rwose bakubwira ko hari icyo bari kugerageza gukora henshi birimo biragenda bikemuka ariko naho bitarakunda nababwira ngo nibakomeze nyine ubundi tuzi ko uru Rwanda abanyarwanda dukora byinshi mu bushobozi bukeya nibyo ari rya zuba riraza tukaryihanganira mu Rwanda ubundi ijambo ntibishoboka ntabwo rihari rero nababwira ngo bakomeze bihangane turi ku urugamba nyine iyo uhangaye n'umwanzi ibindi bitekereza nyuma rero nibareke duhangane n'uyu mwanzi ibyiza byo bizaza dufite igihugu kidukunda ntekereza ko ntacyo twaburana uru Rwanda igihe koze ibyo dusabwa witwa niyo mugabo Samuel iwe yaciye kuri iyo page yanjye ya Facebook aravuga ati mwaramutse ndi mu karere ka Gatsibo ati iyo urebye ubona yuko imbogamizi zigihari cyane cyane ku kijyanye n'imyumvire y'abantu bo mu cyaro wowe niko abibona witwa Byishimo Yvonne yavuze ati mwaramutse neza iyo urebye ubona yuko hakiri imbogamizi zimwe na zimwe cyane cyane mu dusantere usanga duhuriramo abantu benshi hari abacuruzi usanga nta mazi bafite bikaba ngombwa yuko nabo ubabwiriza nyamara bakabaye bagufasha mu kijyanye n'ubukangurambaga ndagira ngo Irene adufashe turebe hano mu mujyi wa Kigali noneho aho twari tuvuye Huye abangaba nabari mu ntara n'abandi turi buze kureba umwanya dusoma ibitekerezo byabo niyo nimero mushobora kwicaho mukaduhamagara mukagira ibitekerezo mutusangiza muri kino kiganiro ariko reka turebe noneho hano mu mujyi wa Kigali abo twaganiriye bo bakorera hano mu mujyi wa Kigali ni izihe mbogamizi bafite urebye ku kijyanye n'ingamba zo kubahiriza amabwiriza ajyanye no kwirinda COVID-19 kugeza kuri iyi nshuro nakubwira ko birimo bigenda biza byatangiye abantu batabyumva neza rimwe na rimwe tugagongana nabo ariko kwigisha no guhozaho kugeza kuri iyi nshuro urebye birimo biragenda biza
rimwe abantu murababwira ko hariho amande bari bucibwe amande tukabakanga kugira ngo bagerageze nibura kumva. Urebye hano hahuriramo ingeri nyinshi mu mujyi, haba hahuriramo abantu benshi bagiye batandukanye, ariko harimo ababyumva, harimo abakubwira ko ari politike n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ariko uko ugenda uganiriza n'umuntu nk'uko amabwiriza ya Youth Frontiers abitubwira cyangwa abiduha, batubwira ko mbere na mbere impamvu turi aha ngaha ni ukwigisha no kwibutsa abantu impamvu turi aha ngaha, impamvu z'agapfukamunwa, impamvu zo kubahiriza iriya ntera ingana na metero. Ntago abantu bose ariko babyumva kimwe. Urebye abantu bakuru barabyumva, rimwe na rimwe bakakubwira nyine urabageraho, ntago twavuga ko aribo batica amabwiriza cyangwa aribo babikora neza 100%. Bibaho ugasanga agapfukamunwa kamanutse, ugasanga yamaze gufungura arakibagirwa, akuramwibutsa agasaba imbabazi, akakwereka ko mu by'ukuri ari ibintu byamucitse, atari ibintu byamugendereye, atabikoze nkana. Imbogamizi ziri aha ngaha ubu ngubu tukirimo guhura nazo kenshi zigenda zigaruka mu rubyiruko. Mu rubyiruko sinzi niba nabyita nkaho ari ugupingana cyangwa gusuzugurana. Benshi mu rubyiruko nibo batugora ku mirongo, nibo batugora iyo tubabwiye ati mukarabe, takubwira ati naho navuye nakarabye, ntundusha kumenya ubuzima bwanjye n'ibindi nk'ibyo bitandukanye. Kandi mu by'ukuri hari amakosa tugenda dukora tutabanje kuyatekerezaho, ntitubyibuke ko twanayakoze. Yego umaze gukaraba, uvuye wenda hariya shike, urimo uraza hano muri gare, usohotse muri shike, ufashe ku cyuma, umaze gukaraba, icyo cyuma iyo umaze kugifataho ntuzabanje kugikoraho. Wowe urabyumva ko umaze gukaraba, ariko ufashe ahantu utizeye, utazi n'umuntu wahafashe mbere, ariko ibyo by'umuntu ntahita abyibuka ko hari ahandi hantu yakoze nyuma yo gukaraba. Yagera hano rero agatukubwira ati namaze gukaraba hariya. Amazina yanjye banyita Karanganwa Claudine, ndi umuvolonteri nkorera hano muri gare. Tugitangira urumva byari bikomeye, abantu ntago babyumvaga neza, abenshi wasangaga kwambara agapfukamunwa bibagora, ukumva ngo ubushyuhe buramwishe ntahumeka, baduha impamvu zigiye zitandukanye kubera ko bari batarabimenyera. Ariko uko twagendaga tuganira nabo turushaho kubaganiriza, bagiye babyumva gahoro gahoro, uko tugenda tuvugana nabo tubigisha, tubasobanurira impamvu yabyo, bagiye babyumva. Urubyiruko n'abantu bakuru harimo itandukaniro mu myumvire. Abantu bakuru bagerageza kubyumva vuba, ariko urubyiruko rwo kugira ngo ujye kubimwumvisha ntago babyumva vuba. Ubutumwa naho urubyiruko nabakangurira ko twafatanya kurwanya iki cyorezo cya COVID-19, twese tugafatanya kubahiriza ingamba, gufatira hamwe ingamba zo kukirwanya. Aba basore n'abakobwa bo muri ubwo twabona icyo twabaha, tubaye dufite icyo twabaha nk'abanyarwanda nk'uko badukorera, rwose twakibaha. Ariko tuzi yuko nabo ubwabo barimo bikora n'urubyiruko, kandi barimo barakorera barimo babiri n'abakobwa bo muri Volunteers baradufasha cyane, baratubwira gukaraba, baradukangurira kwambara agapfukamunwa. Hari igihe umuntu ashobora kuba yibagiwe, hari utumanuka bitewe n'uko n'umuntu aba atabashije kugira ngo, ariko buri kanya agahozaho. Ugiye umuntu ahozaho ubasha no kumva n'imyanzuro y'abayobozi ko igomba kujya mu bikorwa. Aba ni bamwe mu basanzwe ari urubyiruko rw'abakorerabushake twaganiriye hano mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abaturage muri rusange bavuga bati imyumvire ubona ko imaze guhinduka, ariko urubyiruko rwo haracyarimo akantu kagoye.
Eric ndagira ngo mutubwire noneho mu buryo bano twaganaga nabo twasanze kuri tere ariko noneho mu buryo bwa administration mu buyobozi mwebwe n'izihe mbogamizi mubona muhura nazo uretse izingizi batubwiye z'urubyiruko imodoka zishobora gutinda kuhagera ugasanga abantu babaye benshi ku buryo bukomeye n'izihe mbogamizi mwebwe muhura nazo muri bino bihe by'umwihariko bya COVID-19? Murakoze. Buri imbogamizi ya mbere duhura nayo niyo kuba umujene uri hari umuvolontaire uri hari kuri tere yahuye n'imbogamizi. Iyo natwe yitira imbogamizi kuri twebwe kuko nta mbogamizi yagize natwe mu buyobozi nta kibazo twaba dufite, ariko iyo yahuye n'ikibazo yo ngira ngo giza kubibona muri ya nkuru yihuye ya Celestin abana bavuga ati ushobora no guhura n'umuntu wanywe inzoga nyinshi akaba yaguhohotera. Ibyo byose bibaho, hariho n'ababikora ari na muzima atananywe ariko kubera imyumvire ye ugasanga ahohoteye umwana uri hari umwibutsa kwambara agapfukamunwa neza cyangwa se gukaraba. Abo rero barahari nyine, izo mbogamizi zirahari kandi urumva nyine abo bantu bahari ni nacyo cyatumye guverinoma y'u Rwanda cyangwa se na leta y'u Rwanda ivuga ngo urubyiruko niruze rujye hariya rwambarira imyenda rwibutse rukora ubukangurambaga. Iyo hataba hari abantu nk'aba ngabo ntekereza ko ntabwo polisi y'igihugu iba yirirwa kuri ya inzego z'ibanze ntabwo zagakwiriye kuba zirirwa zivunika, ndetse n'urubyiruko byazo bamuvuga ntabwo ryakabaye ribica abantu bakabaye bari mu rugo kubera ko amabwiriza yubahirizwa 100%. Ariko kuba hari abantu nk'abo nyine niyo mpamvu ibyo byose bihari. Imbogamizi rero nyine ntabwo zibura, ariko cyane twe tuzigira n'ubundi kubera ko urubyiruko ruri hariya rwazigize. Ubwo iyo niyo navuga imbogamizi twe duhura, otherwise nta kidasanzwe twavuga gihari. Hanyuma noneho ndagira ngo utubwire, turimo turagenda tugana ku musozi kurabona ko amasaha yagiye. Allo BTN? Allo? Mwaramutse neza. Turabaturage bo mu murenge wa Murire mu kagari ka Murire. Yabanyitaye ya mbere bidati. Ubwo ni Rwamagana? Ni Rwamagana. Dufite ikibazo rero hose twajya mu gufasha niba bishoboka. Turi koperative ikorera ahantu mu gishanga, ariko twambuwe uburenganzira bwo gukorera mu gishanga kandi batwambura badutunguye dufite amafumbire n'imbuto. Ubu turabyicaranye. Tubwire nimero yawe. Nimero yanjye ni 0788. Yego. 90. 59. 22. Murakoze cyane, turaza kubahamagara tubafashe. Mwebwe mubona uru rubyiruko rw'abakorerabushake muri Rwamagana rwitwara gute, rubafasha gute muri bihe bya COVID-19? Urubyiruko? Urubyiruko mu kagari turimo rwose baragerageza nta kibazo, udupfukamunwa baba dufite. Ahantu nyine umuntu yinjiye gutyo nyine ni ukumanza bakaraba nyine turabizi turabimenyereye. Sawa, murakoze cyane. Baraduhamagara buriya. Yego. Ngayo nguko ndagira ngo nta kibazo mwakomeza mutubwira kwibanga ribafasha kugira ngo muhangane n'ibi bihe, kuko kubona umwana ahagarara kuva mu gitondo kugera nimugoroba niriye banga mukoresha. Ibanga n'ubundi ni wa murongo, ni bwa butore twatojwe n'ubundi n'abayobozi, ni cya kitegerezo n'ubundi duhora duhabwa n'abayobozi b'iki gihugu, kuko iyo tubona badacika intege bahora bitanga, natwe biduha imbaraga zo kuba n'iminsi ibiri ushobora kuyihagarara hariya kandi ugataha wumva utuje ukaza no kuzinduka nanone. Ikindi ni kwa kwiyemeza n'ubundi nigize kuvuga. Buri iyo wiyemeje ukavuga yewe ngomba gukorera igihugu, ngomba gukora iki ngiki, ngomba gusavinga nta kindi ntegereje, biri muri bimwe bibafasha kuko abazi ko ntawasiganya ari ku rugamba. Iyo uri ku rugamba nyine uba ugomba guhangana n'umwanzi, kuko azi ko narangara gatoya icyorezo kiratwinjana kiramara abanyarwanda, kandi yaragiriye icyo cyizere, yaratumwe. Rero bituma ahagarara hariya nyine
yumva ko ahagaze kandi ahagaze mu nshingano. Hanyuma turimo turagana ku musozo kuko amasaha yo yagiye kandi urabizi ko no muri gahunda ngira ngo mugira igihe muracyubaha cyane natwe nuko ndagira ngo turimo tugana ku musozo mugire ubutumwa mugenera urubyiruko muri rusange, mugenera abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko muri ibi bihe bya COVID-19 mu rwego rwo kugira ngo bakomeze kubahiriza aya mabwiriza aba yashizwe. Nabanza nkashimira ahubwo amaze shimira abanyarwanda n'urubyiruko rwubahiriza amabwiriza ya guverinoma yo kwirinda iki cyorezo. Rwose ababyubaha ababyubahiriza, abatananiza inzego z'ibanze, abatananiza inzego z'umutekano, abatananiza urubyiruko rw'abakorerabushake, abo rwose reka tubashimire. Abakabiri dushimira, turashimira ubuyobozi bwo ni ngombwa n'ubundi duhora tubashimira, inzego z'ibanze rwose turabashimira. Wigeze gukomoza ku myambarire, ari amajire yabonetse ate, uburyo bayabona n'inzego z'ibanze n'ibindi n'amazi yagenda aboneka. Rero rwose ni ukuri turabashimira. Turashimira ababyeyi n'ubundi barura rubyiruko kuko atabyemeye ko umwana ajya gukorera igihugu, ntekereza ko ntabwo batojwe gusuzugura n'ubundi urumva yakubaha umubyeyi, ariko ko ababyeyi bavuga ati bana bacu mugende hariya, akaba bizi ko umwana agiye guhagarara kuri iryo zuba bavugaga na yamvura. Rero nabo turabashimiye, ariko n'urubyiruko muri rusange narwo rw'abakorerabushake n'abandi bakorana bose turabashimiye. Hanyuma ubutumwa natanga cyane cyane ku rubyiruko, ngira ngo muri iriya interview yaba bo muri gare yo mu mujyi babivuze ati urubyiruko urabona ko hari kiri ikibazo. Rwose nababwira ngo urubyiruko bagenzi banjye nimureke kwirara, mureke kwirara. Iki cyorezo ntabwo kijonjora. Mu mibare tumaze iminsi tubona y'abahitanwa n'iki cyorezo muri iki gihugu harimo n'urubyiruko, imyaka 28, imyaka 31, ndetse twamaze kubibona ko ntabwo ari ya ndwara ireba abakuru nk'uko tubivuga. Indwara yica kandi ntijonjora. Rero nabasaba ngo bagerageze twirinde rwose, twubaha amabwiriza. Nyankunda kubivuga, aya ni amabwiriza ya cabinet, ni amabwiriza ya nyakubahwa perezida wa repubulika n'abo bafatanya. Rero nk'urubyiruko, umuntu udukunda ntabwo dukwiriye kutubaha amabwiriza yashyizeho. Nitujya no kugira icyo tutubahiriza, tujye dutekereza ko hari uwabishyizeho kandi aradukunda. Natwe tuvuga ko tumukunda, dukwiriye kugaragaza ko tumukunda twubaha ibyo yashyizeho. Rero navuga ngo rubyiruko bagenzi banjye n'abanyarwanda muri rusange, twirinde iki cyorezo kitazagira uwo kidutwara, kandi imbere hakiri ari heza tuzaryoherwa kurushaho. Rero nubwo butumwa natanga. Umunyarwanda yaragize ati umwanzi w'ibyiza ni amasaha cyangwa se ni ibihe, kuko hari igihe muri mu byiza ariko igihe kikabyanga. Eric, ndabashimiye ko mwitabiriye ubutumire bwacu. Tugeze ku musozo w'iki kiganiro, mwakoze kwitabira ubutumire bwa BTN TV. BTN TV namwe turabashimiye kandi turashimira n'ubufatanye bwiza bukomeza kutugaragariza, kugira ngo n'ikindi gihe nimudukenera twe turi tayari nta kibazo. Shuti rero namwe mwari mudukurikiye, mukomeze kugira bihe byiza. Twabonye ubutumwa bwanyu yaba kuri Facebook page yanjye, yaba kuri telefone narungurutseho mbona ubutumwa rwose buri kuza ari bwinshi, ariko murabona ko amasaha yatugendanye kandi hari izindi gahunda mukwiriye kudacikwa za BTN TV. Ndabashimiye ko twabanye, tuzasubire ku munsi w'ejo. BTN Morning Live nakagaruka. Ibiganiro bya BTN TV byo birakomeje, mukomeze kugira ibihe byiza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye.